Uwiringimana agatanu umwe mu bagore bazwi mu mateka y'u Rwanda yavukiye mu cyahoze ari Butare ahitwa Inyaruhengeri haherereye muri kilometero 140 uvuye muri Kigali hashize igihe gitavutse umuryango we wagiye gukorera mu cyahoze ari Kongo Birigi. Uwiringimana afite imyaka 4 nibwo umuryango we wagarutse Butare. Amaze gutsindira ikizamini cya leta cy'amashuri abanza Uwiringimana yize muri Lycée Notre Dame de Cito akura impamyabumenyi mu mibare n'ubutabire izwi nka mate physique ahita umwarimu w'imibare muri Ecole Secondaire de Butare. Muri uwo mwaka ni nabwo yasezeranye na Barahira Inyasi baza kubyarana abana bagera kuri 4. Afite imyaka 30 y'amavuko yabaye umwarimu w'imibare n'ubutabire muri Kaminuza Nkuru y'u Rwanda. Nyuma y'imyaka 3 mu mwaka 1986 yashinze koperative yo kuzigama no kuguriza mu bayobozi n'abarimu bagenzi be mu ishuri rya Butare. Ibi bikaba byaramuteye gushimwa n'abayobozi bakuru b'ibihugu maze yoherezwa gukora muri Minisiteri y'Ubucuruzi mu 1989. Ku itariki ya 17 Nyakanga 1993 nyuma y'inama hagati ya Perezida Habyarimana n'amashyaka atavuga rumwe na Leta, Uwiringiyimana Agatha yabaye Minisitiri w'Intebe wa mbere w'umugore asimbuye Dr. Nsengiyaremye wari waramugize Minisitiri w'Uburezi. Kugirwa Minisitiri w'Intebe kwa Agatha Uwiringiyimana ntibyigeze byishimirwa n'andi mashyaka bitewe n'uko Uwiringiyimana atarafite imbaraga nk'abandi bakandida, byahaga icyizere Perezida ko azashobora guha icyuho mu mashyaka atavuga rumwe na we. Ku munsi wo kugirwa Minisitiri w'Intebe kwa Uwiringiyimana, Dr. Nsengiyaremye yahise amuvana mu ishyaka rya MDL yabarizwagamo. Nyuma y'urupfu rwa Perezida Habyarimana byari bizwi na benshi ko Agathe Uwiringiyimana wari Minisitiri w'Intebe yari mu mazi abira kuko ari umwe mu bantu bari bararwanyije umugambi wo gutsemba Abatutsi wa Perezida Habyarimana na Leta ye. Ibi nabyo byatumye mu ijoro ry'urupfu rwa Perezida Habyarimana ingabo z'umuryango w'abibumbye zari mu Rwanda MINUAR zoherezaga ingabo kujya kurinda urugo rw'uyu wari Minisitiri w'Intebe kugira ngo adaterwa n'abasirikare barindaga Habyarimana bari barahiriye kumwirenza. Mu ngabo zatabaye harimo abasirikare 5 bakomokaga muri Ghana ndetse n'abandi 10 bakomokaga mu Bubiligi. Mu gitondo cyari bukurikireho rero Minisitiri w'Intebe yarateganyijwe kujya kuri radio y'igihugu agatanga amakuru ku rupfu rwa Perezida ndetse akanahumuriza abaturage. Mu myiteguro ya nyuma rero uyu mubyeyi yafashe abana be abashyira se nawe akomeza imyiteguro yo kujya gutanga ijambo kuri radio. Aha abasirikare banindaga Habyarimana batungutse babanza kurasana bikomeye n'ingabo z'umuryango w'abibumbye zarindaga urugo rwa Uwiringiyimana, birangira zitsinzwe ndetse zinatakaje abasirikare barimo ababirigi 10. Amaze kubona ko nayandi mahitamo afite, Uwiringiyimana yasohokanye n'umugabo we Barahira Inyasi bitanguranwa kugira ngo baticanwe n'abana babo. Ako kanya nibwo bamishweho urufa rw'amasasu maze bagwaho. Umubiri we kugeza uburuhukiye mu irimbi ry'intwari riri Remera mu karere ka Gasabo hafi ya Petit Stade. Kugeza ubu kandi Uwiringiyimana barwa nk'umwe mu ntwari z'u Rwanda bitewe n'uruhare yagize mu kurwanya ikibi mu bihe byari bikomeye. Uwiringiyimana Agatha niwe mugore wabaye Minisitiri w'Intebe mu Rwanda, aba uwa kabiri muri Afrika ukoze ayo mateka yo kujya kuri uwo mwanya. Yapfuye afite imyaka 41 y'amavuko, ubu yakaba yari umubyeyi w'imyaka 70. Ndi Berwa Gakuba Prudence, iyi ni Sango Style.